Yes, nkuko nabikubwiye turi i Kampala ni ubu turi saa 8:40 press conference navuga ko irarangiye Israel Mbonyi ari kumwe na Levickson. Levickson ni umwe mu baartiste ba gospel bakomeye hano muri Uganda. Bagiranye ikiganiro n'abanyamakuru, ni ikiganiro cyavugaga ku gitaramo bari bari kumwe, of course, n'abategura igitaramo ndetse n'abaterankunga babo barimo abo mudakora na wenda kugira ngo ntaza kuvanga ugasanga namamaje abo mudakorana, ariko reka mvuge mu Rwanda ya basi, reka mvuge mu Rwanda ya niba mutanakorana mwihangane, ni brand nationale. So ikiganiro rero kibanze cyane, urumva ni ubwa mbere bari babonye Israel Mbonyi, indirimbo ze barazikunda, ariko ntabwo mu by'ukuri benshi bari bakamubonye amaso ku maso, ndetse na Levickson n'ubwa mbere yaramubonye amaso ku maso, nubwo bavugana kuri telefone nk'abahanzi, ariko avuze ko ari ubwa mbere yari amubonye amaso ku maso. Byari ibyishimo, abanyamakuru bari excited, ndetse n'abaterankunga n'abateguye bo abateguye igitaramo bo bagize amahirwe yo kubonana nawe kuri Mukuza, bari banaje kunegosiya nawe i Kigali. So urumva abenshi byari byinshimo. Reka ande muri press conference rero urumva nta kindi abantu babazaga, bari bafite amatsiko kuri ku buzima bwa Israel Mbonyi, afite amatsiko ku kumenya uko yakiriye gukizwa kiri muto, uko ahuza gukizwa ndetse n'ubwamamare. Ibyo nibyo bibazo urebye bibanzeho. Reka iyo ngiyo nyirenge wenda kugira ngo ntaza no kumarira iminota, ngaruka ahubwo ku rugendo nyirizina Israel Mbonyi ari kumwe na team cyangwa se bamwe mu bo bakorana bageze hano i Kampala ku mugoroba wo kuri uyu wa kabiri, nibwo bageze i Kampala isa 2:55 i Kampala, ubwo ni isa 2:55 ubundi z'i Kigali, kuko indege yahagurutse i Kigali n'ubundi saa 12:55. So urumva bakirwa neza. Israel Mbonyi muri timu ye hari abari baje mbere kugira ngo bamufashe gutegura, ariko n'ikipe n'ubundi yateguye iki gitaramo ubona ko ni ikipe ngari. Icyo namenye ni uko n'abantu bishyize hamwe baratfatanya kugira ngo bamutumire, ariko bagakurirwa n'umwe n'umupromoter umwe n'ubundi wamutumiye, uri buze kubibona kuri afishi ariho. So ugiye kureba rero nyirizina yageze ku kibuga cy'indege asanga itangazamakuru, abamutumiye baramwakira, ahita afata imodoka. Hari imodoka zigera ku 10 zose zanditseho Israel Mbonyi, ziriho ibirango bya Israel Mbonyi. So ahita afata imodoka aza ajya kuri hoteli Onomo y'i Kampala. Nakubwira ngo niho Israel Mbonyi ubu ngubu acumbitse, niwumva Onomo Hotel ubwo uhita utekereza yindi ahandi hepfo, ubundi ni imwe nuko bagira hotel Onomo Kampala, hotel Onomo Kigali n'ahandi n'ahandi. Uyu munsi biracumbitse muri hotel Onomo, niho ari kuba mu gihe hategerejwe igitaramo cya mbere kizaba ku itariki 26 z'ukwezi, kizabera i Kampala ahantu bita Rugogo Cricket, ahantu byibuze hitezwe gukoranira abantu 20,000. Amakuru namenye hasanzwe habera ibitaramo n'ibyo, ariko habera igitaramo cy'umuhanzi Wizeye, uzahabona abo bita ba King Saha, uzahabona abo bita ba Jose Chameleone. Ntabwo ari aha buri wese ufata hariye Rugogo Cricket ahantu hajya 20,000, ubundi bavuga ko iyo huzuye hajya 25,000, ariko abangaba bakakubwira ko byibuze bo bashaka gusigamo ma espace n'iki, byibuze hakaba hajya 20,000. Ikindi nakubwira ni uko icyumvirizo nyine nk'umunyamakuru amatike kugeza aka kanya byibuze, ubundi ntago bisanzwe abantu bazi muri Uganda amatike abantu bayagurira ku muryango akenshi, gusa na online ariho abariho. Bitunguranye rero abategura ibitaramo twaza tugana bambwiye bati biri ni ibintu bitunguranye kuba byibuze aka kanya amatike agera ku 9,000-10,000 hafi 10,000 amaze kugurishwa. Bambwiye ko ari ibintu bitamenyerewe, ubundi uraganira n'abantu, nasanze abanyarwanda benshi hano, inshuti zanjye n'ubundi dusanzwe tuziranye, barambwira bati icyaba wenda ni ikibazo cy'ikindi tutazi, ariko Israel Mbonyi we azabona abantu. So
nkuko rero dusanzwe dukorana umunsi ku wundi byanze bikunze of course BNDB ni mu rugo isaha ku isaha umunota ku munota mwakenera update ndahari hano nkuko n'ubundi na mpabereye igihugu muri rusange urakoze cyane baba